International Technical School ITS Kigali ishuri rifite abarimu b'inzobere n'ibikoresho bihagije mu kwigisha ubumenyi ngiro muri Computer System Technology, Networking, Tourism na Culinary Art. Riramenyesha abanyeshuri bose bifuza kuryigamo mu mwaka w'2021-2022 yuko kwiyandikisha byatangiye aho ishuri riherereye igasogi mu kilometero kimwe gusuvuye ku isoko ryo ku Murindi. Iri shuri rifite ibyiza byinshi bitandukanye nko gushakira abanyeshuri stage, imyidagaduro ndetse n'umuforomo ubana n'abanyeshuri igihe cyose na docteur ubasura kabiri mu umweru. Rikaba kandi ryigisha abanyeshuri ku buntu ibijyanye na video production. Ku bindi bisobanuro hamagara telefone iri kuri ekara yawe. Red Blue JD. The Heavy Cadillac Escalade. Jackson Semahoro niko nitwa. Igama umuturage mukuru mu gihugu atambuke impaka zabaye urudaca ku mbuga nkoranyambaga abantu bajitse ururondogoro ataruka ikipe bafana yatsinzwe dore ngiki icyazamuye impaka kigasusurutse imbaga ni imodoka y'ikitabashwa imodoka y'umutamenwa nushaka kuyita imodoka yagatangaza ni Cadillac Escalade ESV Platinum imwe mu modoka Perezida Kagame akoresha mu ngendo ze byose byahereye mu Ruhango hariye mu majyepfo y'u Rwanda. Iyi foto birashoboka ko nawe yakugezeho kuko yacaracaye ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane Twitter. Bamwe bati ni umuzigo mushya umusaza yaguze, abandi bati rahinze cyane, abandi bati ni mureke gukabya kuko iyo abahanzi nka Diamond na Drake baziguze kera cyane. Yego zishobora kuba ari ubwoko bumwe ariko kandi ikoranabuhanga ryongerwamo no kuba idatuburwa n'amasazu ikirenze ibyo ikaba ari imodoka itwara umukuru w'igihugu nibyo bitandukanye imodoka itwara Kagame n'itwara Diamond Platinums. Ubanza kuri benshi ariko ari n'ubwa mbere bari babonye Perezida Kagame agenda muri iyi modoka gusa kubazi gushishoza bakubwira ko iyi modoka yo mu bwoko bwa Cadillac Escalade ESV Platinum itagaragaye mu Ruhango bwa mbere ahubwo ko no mu myaka itatu ishize ubwo ni muri 2019 Perezida Kagame yigenzemo agiye muri Uganda Entebbe gusura munywanyi we Yoweri Kaguta Museveni hari mu kwezi kwa gatandatu. Reba aka gace gato kamashusho yafashwe icyo gihe. Cadillac Escalade imwe mu modoka zihenze cyane zigize konvoi ya Perezida w'u Rwanda Paul Kagame iza kandi yiyongera kuri Range Rover Sentinel enye z'imitamenwa asanganwe. Imodoka zidatoborwa n'amasazu zifite ikoranabuhanga rihambaye. Urubuga AutoJosh rwandika ku binyabiziga by'ibikomerezwa ruvuga ko imwe muri izi Range Rover Sentinel za Perezida Kagame ihagaze byibuze agaciro k'1,500,000 by'amadolari ya Amerika. Ubwo ni igice cya miliyari mu note n'ibiceri bikoreshwa mu Rwanda. Range Rover nk'izi rero ni nazo umwamikazi w'Ubwongereza avimviramo. Ubu bwoko bubiri rero bw'imodoka ubwo ndavuga igikoko Cadillac Escalade ESV Platinum ndiziwe na Range Rover Sentinel ni zimwe muzuzuzwa igitoro zigakubitwa ikiboko mu gihe umugaba w'ikirenga w'ingabo akaba kane na Perezida w'u Rwanda afashe urugendo biba imbere mu gihugu cyangwa se yasuye ibihugu bituranye. Kuba rero izi modoka zarahiswemo ngo zitware Perezida Kagame ntibyapfuye kwizana oya rwose ahubwo byatewe nuko ari imodoka n'ubundi zifite ikoranabuhanga rihambaye kandi zishobora kugenda ku muvuduko hejuru. Izi modoka zifite kamera n'ikoranabuhanga rya sensor rizifasha kutagonga. Iyi rero uretse kuba utayirasa ngo isasu ryinjire biramutse binabaye nk'ipine wenda rigatoboka, iyi ikomeza kugira ubushobozi bwo kugenda kilometero byibuze ijana noneho ipine rikabona guhindurwa. Byanze bikunze rero hari byinshi biteye amatsiko kuri izi modoka za Perezida Kagame. Hanagura inkweto rero twinjire mu nzu igenda iri mu buriri igapima tone eshatu igakorana na satellite ikabamo internet ku muvuduko wa 4G. Cadillac Escalade ESV Platinum ndetse yewe na Range Rover Sentinel Perezida Kagame yishimira. Twitwa Red Blue JD Jackson Semahoro niko nitwa kandi nk'ibisanzwe akazi kanjye ni kamwe no kukubwira ibyo amatwi yawe atigeze yumva na rimwe. Ikaze. Uhawe ikaze mu ivuriro ireme ry'ibimera aho indwara zo mu nda nka amibe, ascaris, trichomonas na hemorrhoide mu cyiciro cya gatatu zibonera umuti. Aha ni mu kigo cy'ubuvuzi bw'umwimerere bafasha bavuza urubyaro yaba abagabo cyangwa abagore byaba bitewe n'ikibazo cy'imisemburo mike, imiyobora ntanga yazibye, kwikinisha n'ibindi. By'umwihariko abagize ikibazo cyo kugabanuka kw'igitsina wa muti kidume power urabikemura ibyo byurabizi. Uyu wongera igitsina ku ngano yose wakwifuza mu gihe gito. Abagore n'abakobwa bagira imihango ihindagurika cyangwa sida kama bishobora
kubaviramo ubugumba abafite ibibazo bya infection yirinderi kurangiza vuba yewe nabifuza kureka ibyo bya bwenge inzoga n'itabi hari umuntu bafasha bagacukubira nabyo abajikanywe n'igikorwa cyo gucimyeyo kubura amavangingo bahamagara shangazi kuri 0781 45 48 23 cyangwa kuri 0728 09 52 aha kandi uhasanga amavuta atangiza akesha uruhu kubatarengeje imyaka 40 bazanye uruhara imburagihe n'abahari umuntu bafasha aho waba uri hose ku isi imiti kugeraho we bahamagara cyangwa ubandikire kuri 0727 03 61 74 cyangwa kuri 0774 03 61 74 unabasanga kandi aho bakorera I Kigali Kimisagara hafi na Maison des Jeunes. Wumvise byinshi ariko nanone ibi nabyo byongereho iyi ni convoy ya Perezida w'u Rwanda Paul Kagame w'igikundiro mu Banyarwanda urugendo rwe ruba ruteguye neza kandi rutekanye ku buryo nta kintu na kimwe gishobora kumuhungabanya we nabo bari kumwe imodoka agendamo n'ubundi igomba kubifite byose yakenera ngo urugendo rwe rw'akazi rugende neza iyo ari ku butaka rero yifashishwa imodoka yo mu bwoko bwa Cadillac Escalade ESV Platinum iyi modoka rero yakozwe mu mwaka wa 2017 wowe nange ndetse we nabandi batari bakigiwe birashoboka ko twayitegereje neza ubwo yasuraga abaturage bo mu karere avukamo na karere ka Ruhango ni mu ntara ya Majyepfo iyi modoka rero niyo Perezida Kagame yagiyemo warabyiboneye ifoto y'iyi modoka rero yaracaracaye hose ku mbuga nkoranyambaga ndetse yewe ubwiza bwayo buvugisha benshi banemeza ko ikuriye koko Perezida Kagame nubwo hatabuze n'ubundi abavuga ko ihenze cyane ibiye bagije kugirayo ari Perezida umuturage mukuru mu gihugu mu byukuri iyi modoka ntisanzwe nufata metero ugapima cyangwa ugakoresha umugozi uraza gusanga iyi modoka iresha na metero 5 na santimetero 69 hagati y'ipine ry'imbere n'iry'inyuma ko haresha na metero 3 na santimetero 30 hari inyandiko zivuga ko ubundi iyi modoka ngo itakuriye kugurishwa ku isoko ry'inaha muri Afrika ahubwo ngo yaremewe abakire bo muri Leta z'Ubumwe za Amerika n'Uburayi ndetse bivuga ko igiciro cyayo n'ubundi ari ibihumbi hagati ya 300 to 500 by'amadolari ya Amerika cyangwa se asaga miliyoni 500 z'amafaranga y'inaha gusa ariko rero iyi modoka nakubwira ko iyo igurishijwe umunyacyubahiro ku rwego rwa Perezida aya ashobora kurenga bitewe n'ikoranabuhanga ryongerwamo nyine ngo ibibiranye n'umutekano kano wa Perezida iyi modoka ishobora kugeza muri miliyoni irenga y'amadolari ya Amerika iyi modoka rero uko yireba ifite imiryango ibiri kuri buri ruhande noneho inyuma hayo ikagira ibirahuri byijimye bya fime ku buryo n'ubundi bigaragara ko nta muryango uhari aha rero birumvikana nti hafunguka uzi ngo haba harimo iki aha hadafunguka rero haba harimo uburiri gusa hashobora gukoreshwa nk'uruganiriro cyangwa se saro ndetse yewe ubu buriri bushobora guhindurwa intebe abantu bakicaramo nta kibazo bakavimvira Perezida Kagame rero ashobora kwakiriramo abashitsi ubundi bakagenda baganira cyangwa se yanakumva akeneye kwirambika akaryama agasinzira rwose kuko hameze nk'icyumba cya hoteli y'inyenyeri iyi modoka rero isa n'ifite ibisenge bifasha umuntu ugirimo kutabasha kumva imvura iri kugwa cyangwa se ibindi byo hanze ni soundproof urusaku rwo hanze ntabwo rushobora kwinjiramo ikindi nakubwira nuko iyi modoka igira telefoni yayo yihariye ndetse ikagira na internet ya 4G yihuta cyane kurusha umurabyo uruganda General Motors rukorera muri Michigan muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nirwo rwubatse iyi modoka ruyubaka rero ngo rwateganyije ko yatwara abantu 8 byibuze kandi na bwa buriri bushobora guhinduka uruganiriro nabwo bugakoreshwa uru ruganda rwa General Motors rero rumaze kuba rurangiranwa rumaze kuba ikimenya bose mu gukora imodoka zihenze zigendwamo n'abategetsi ndetse n'ibikomerezwa cyane cyane nk'iyi ya Perezida Kagame imodoka idatoborwa n'amasasu ni bulletproof kubera nyine iba irikoze uru ruganda rero uburya rero nakubwira ko ari narwo rwubatse imodoka z'abaperezida ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'iyi ya Perezida Kagame rero nirwo rwayubatse udatekereza ko rero wabyuka mu gitondo uri umuntu usanzwe rwose nkanjye ngo ujye ku ruganda kugura bene izi modoka reka ntibyakunda izi modoka zikorwa ziba n'ubundi ziri kuri komande
dore ko akenshi zigurwa n'abanyapolitike bakomeye cyangwa se abantu bihariye kandi bihaye. Uru ruganda rero ntabwo rukora imodoka nyinshi zo kugurisha, ahubwo rukora izihariye zihabwa abakomeye mu isi rugende n'ubundi kuri komande batanze n'ibyifuzo byabo bitewe n'umutekano wabo bashaka kubumize. Iyi modoka ya Perezida Kagame rero ni ikiragano cya gatanu cyangwa se 5 generation. Iyi rero ifite ubuhanga bwo kwitwara, ikagira ubuhanga bwo kureba ibiri imbere ahigana, ndetse yewe iyi modoka ishobora kumenya ikintu giteye ubwoba kiri imbere yayo, kuko nyine ireba umuntu we atabasha kureba ikoresheje kamera zayo na sensor. Bivuze ko rero haramutse hari nk'igisasu cyatezwe mu nzira yayo, iyi ngiyi ikibona kiri kure cyane. Iyi modoka rero ya Perezida Kagame ifite ubushobozi bwo kwiruka kilometero 209 ku isaha, ndetse yewe kugwa kwayo bisa n'ibidashoboka rwose bikubiye kenshi kubera uburemere bwayo, dore ko ishobora gupima byibuze tone 6 zose. Iyi modoka rero ifite ubuziranenge buhambaye, dore ko ari n'iya gatatu muzakozwe zitondewe kuri iyi si ya Rurema, cyane ko zakoreye abantu runaka nabo bakomeye kuri iyi si nyine. Urumva wiyizeye ku ikofi ku buryo wagura iyi modoka, reka nkubwire igiciro cyayo. Cadillac Escalade ESV Platinum kuyigura wayigura $178,000 by'amadolari ya Amerika, ariko kandi kubera imisoro yiyongeraho ishobora kugera byibuze ku $200,000 to $250,000 by'amadolari ya Amerika, ari nayo mpamvu n'ubundi abagenekereza bavuga ko igura akaba $1,500,000 z'amafaranga y'inaha mu Rwanda. Ni igice cya miliyari mu mafaranga y'u Rwanda. Muri Amerika ya ruguru rero, Iburayi no mu Buyapani, imodoka nk'izi zagenewe kugurishwa abanyacyubahiro bakomeye gusa. Abinaha iwacu rero, ndavuga muri Afurika, bakeneye kuzigura batanga komande gusa, nawe urabyumva biba bihenze sana. Iyi modoka uri umuntu usanzwe rero byagura na ko wayitunga, kuko inywa na esanse nyinshi cyane. Mu kanya gato nka ko guhumbya litiro zirenga 100 ibizikamuye, dore ko ifite ibitembo bitatu byose kandi byose byuzuzwamo esanse. Ni Cadillac Escalade ESV Platinum, imodoka Perezida Kagame agendamo. Gusa si yonyine, kuko hari n'izindi zigitangaza, harimo nka Armored Range Rover Sentinelle. Ni imodoka idatoborwa n'amasasu kandi nayo ikaba ifite ubushobozi bwo kugenda ku muvuduko wo hejuru cyane, kabiri n'ubwo amapine yayo yaba yarashwe. Iyi modoka nayo Perezida Kagame arayifite, ndetse rwose si nimwe, ahubwo afite enye zose. Uruganda ruvuga ko iyi modoka ishobora kugenda byibuze ibirometero 50 byose ku muvuduko wa kilometero 80 ku isaha, igihe amapine yayo yarashwe mbese atari mu mwuka. Iyi modoka nayo nta gushidikanya ifite ubushobozi bw'ubwirinzi bukomeye bwo kwirinda ibisasu biterwa imodoka bizwi nka mine, zaba zitegwa kuha amapine anyura cyangwa se izishobora n'ubundi guturikira imbere yayo. Iyi Range Rover Sentinelle ya Perezida Paul Kagame, uretse kuba amadirisha n'inzugi zayo bidatoborwa n'amasasu ari bulletproof, ifite kandi ahantu ho gusohokera mu gihe bibaye ngombwa, ni escape door. Hashobora gukoreshwa rero mu gihe imiryango yayo yibanye idashobora gukora bitewe no kuba yagabweho ibitero cyangwa se impanuka ikomeye cyane. Iri dirishya rero riba riri mu gice cy'inyuma cy'iyi modoka, uzabyitegereze neza. Umuvuduko rero, gukata ndetse we no gufata feri ni ibintu byitaweho cyane, ku buryo n'ubundi iyi modoka ishobora guhagarara ku ntera nto cyane, kabone n'ubwo yabigendera ku muvuduko wo hejuru. Kunyura ahantu hari inkomyi cyangwa se ibyabuze imodoka gutambuka, guca mu binogo ndetse no mu mihanda mibi, ahantu hahanamye cyane, ahanyerera cyangwa se mu mazi yewe no mu byondo, ahabaye imyuzure, ibi byose mu rwego rwo kurokora ubuzima bw'abayirimo mu gihe yaba igabweho igitero ihanyura nkaho ntacyabaye. Uretse kandi ibijyanye n'umutekano, imbere muri iyi modoka hakozwe mu buryo ubutuma n'ubundi isa neza neza nk'ingoro, ifite ubwiza butangaje, aho intebe zayo zikozwe mu ruhu rwiza cyane, ibyuma bya aluminium ndetse we n'indi mitako y'agaciro gakomeye, mbese wagira ngo neza neza ugeze mu cyumba cya hoteli y'inyenyeri. Iyi modoka ya Range Rover Sentinelle Perezida Kagame agendamo ifite ahantu ho gukonjesha ibinyobwa, mbese ni nk'icyo twakwita nka frigo. Ikindi rero, uri muri iyi modoka ntashobora na rimwe kugira irungu, kuko nyine harimo ekran nini za rutura zo kureberaho amakuru ndetse we n'ibindi bikenerwa n'abanyacyubahiro mu rugendo rwabo bari mu kazi. Bivuga ko rero Perezida Kagame afite izi Range Rover Sentinelle enye zose, imwe rero ikaba ibarirwa byibuze agaciro ka $500,000 z'amanyarwanda, ashobora kurenga ariko bitewe n'ibintu byongeyemo bitewe n'umutekano. Ese ni iki kindi tutavuze kuri izi modoka z'ibitabashwa za Perezida Kagame? Ubanza ariko ntacyo. Ngaho nyemerera nsorezaho ngaho, ubundi ngushimire w'ukundi biganiro byacu n'ibindi nk'ibi uzabyumvira hano. Jackson Semahoro niko nitwa, ibihe byiza nibyo mbifuriza.
abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora, ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenye ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 078-36-53-55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikabuhari, ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko muhango wagenze kandi waruhari. Niba urimo kureba aya mashusho, nuko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye. Ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiribanga ko ari we wese. Kuyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire, abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 078-36-53-55. Red Blue JD.